abakinnyi benshi abakinnyi baraganira usibye Haruna araganira ariko cyane cyane bakame bakame ni umusinyi yako ni umusazi ariko nyine ni utanga murari muri camp yo dahari abandi barabikora ariko navuga ko muri camp y'amavubi abakinnyi babanye neza bose barakundana nubwo mvuga ngo resulte zirabure ko nyine twagerageje kuko urukundo iyo ahantu ari urukundo agomba kuboneka resulte ariko navuga ko uyu mwaka ugiye kuba resulte ahubwo mutwitege. Oh yes, bimeze gute bakunzi ba Kanyarwanda TV twongeye kubashimira mwe dukomeza kubana umunsi kundi. Aho rero twari turi ni ku kibuga cy'indege bwo muhere Kevin yageraga I Kanombe ku isaha y'isa 10 zirengaho iminota mike cyane ubwo yarageze I Kanombe. Muhire Kevin rero nyuma yo kwagera aje ku butumire bw'ikipe y'igihugu, reka tubanze tubareke mumbe byinshi cyane yatubwiye. Wowe ukora subscribe ubundi ujye ubona amakuru yacu uko tugenda tuyabagezaho. Yes, Muhire Kevin ugarutse mu ikipe y'igihugu, ujye uhamagarwa n'ishimwe bimeze bite? Urumva iyo uhamagawe mu ikipe y'igihugu nyine ibintu bishimishije, nyine urumva nyine n'ibyishimo birenze, sinzi ko nabivuga gusa n'ibyishimo birenze. Muhire Kevin mu Misiri aho uri na hantu wagiye utarumenyereye, ese ubwo wamenyereye none ibintu bimeze gute? Niba byoroshye kuko ni ahantu ubuzima bwawe ku giti cyawe nta muntu ugira ngo gusura cyangwa iki, so akagukora akazi kawe warangiza akazi ugataha ukaryama, so bituma nyine ufata umwanya wo kwitekerezaho kugira ibyo ukora mu buzima kuko bitandukanye no mu rugo. Mu rugo wamara gukina ugasohoka ugasangira n'inshuti ariko ari siko bimeze, so ari navuga ko ushaka kugira icyo ugeraho mu minsi byagufasha kuko n'akavuyo na n'ibindi bituma udakora akazi kawe neza. Muhire Kevin uvuze ikintu cyo guhinduka imikinire mu biki byose, ese hariya imyitozo ukora muri rusange itandukanye he n'iyo wari usanzwe ukora no mu Rwanda? Mbere na mbere avuga ko abakinnyi bo mu Rwanda turakomeye, navuga ko tuzi gukina kuko urebye imyitozo dukora n'iyo abandi bakora na nanone bihuriye pe, kuko n'ibikoresho bakoresha n'ibyo dufite ntabwo ari bimwe, so ubonye uko bitwara navuga ko baragerageza pe kuko hariya barakora cyane kandi bafite ibikoresho byinshi bitandukanye bidushaho gutuma umukinnyi ava ku rwego rumwe ajya ku rundi, so navuga ko biratandukanye cyane kandi bisaba gukoresha imbaraga nyinshi, ariko mu gukoresha imbaraga nyinshi ufite uko uzigaruza bitewe ko iyo umaze gukora tize ufite mini baba zizigarura za rekuperasiyo z'imbaraga uba watakaje, so ukongera ukamera neza, so ndumva ku bwanjye ntacyo babintwaye gukora imyitozo myinshi. Umaze muri Misiri iki waba warinjiriye kuri karite zawe cyangwa umukinire? Urabizi muri Afurika Misiri mu mashampiyona akomeye, niyo mubona bafite n'ikipe y'igihugu ikomeye, so ni byinshi cyane, ni byinshi kuko navuga ko nyikini nakinaga ku icumi ariko nashaka gukina imyanya itatu cyangwa itandatu itandukanye muri match imwe, sumva nyine icyo gihe bakugira icyizere kimeze nk'uko bituma nyine ari byinshi ugenda wiyefura, bavuga ngo ibi nakoraga ibi nyine ku icumi ugiye kuri gatandatu ugiye kuri karindwi, so nyine bituma ugenda uhindura ibintu byinshi mu mikinire yawe kandi bikagufasha kugira ngo ukomeze ugirirwe icyizere n'umutuzo ari we wese. Kevin, ikipe y'igihugu yahamagawe, hari abakinnyi batayerukaga guhamagarwa sante nka Haruna Sugira bagarutsemo, iki wumva cyakongereye imbaraga kuri iyi kipe y'igihugu ngo? Navuga ko Haruna ni kapiteni wacu, twamusize mu ikipe y'igihugu yakinnye tukiri abana tumufana, so nyine navuga ko kuba yagarutse mu ikipe y'igihugu ni ibintu bishimishije kuko umuntu ufite experience nka Haruna abakeneye mu ikipe y'igihugu abakeneye kutuganiriza kandi motivasiyo y'ibikeneye mu ikipe y'igihugu kuko ashobora kukubwira ijambo rimwe bagufasha kugira ngo ubone intsinzi, navuga ko ari ibintu byiza cyane kuba yagarutse kandi felicitations kuri we. Banishije ko ari njye wabishatse ko baniza ko nari narimenye nari nyene kunyera shampiyona yo mu Misiri, so ubu narayimenyereye nasubiye mu ikipe yanjye ibintu bimeze neza, ariko hamwe n'Imana bizagenda neza ko tutagitanye si kuguma mu Misiri ni ugusohoka nzira nkajya n'ahandi heza kurushaho, so hamwe n'Imana bizagenda neza. Ndakina ndabanzamo mwishi bakinnye match na za Maliki sinabo nago nako kubasha gukina ko ndi kwitegura urugendo, so nabo nakinnye iriya match ariko match ziri imbere nzakina. Kevin, uko umeze uri mu gukurikira shampiyona yo mu Rwanda, makuru yo mu Rwanda yose urayakurikira, babonye ibyabayeho abakinnyi batanu bajya muri Nigeria abandi bajya muri Rayo, ni ibintu weho wakiriye gute? Urumva ko muri football buri kipe igira filozofi zayo, nimba Rayon Sports irukunye abakinnyi batatu cyangwa bane irapira ikirukana cumi na bangahe, so ntacyo wabivuga kuko babonye basanga umusaruro utari mwiza, basanga ibintu bakoze bitari byiza bituma babirukana, navuga ko muri rusange abakinnyi bose bavuye muri APR bavuye muri Rayon Sports ni beza,
kandi biranagaragara ko ari bo dufite mu Rwanda beza. So kuba baragiye makipe atandukanye kandi makipe ahoranganye aho yavuga ko bigiye kuryoshya shampiyona kurushaho kuko bigiye kuba ari derby ikomeye kurushaho. Muri Rayon ariko ujya muri APR ni ibintu cyane ku bakinnyi biba bigoranye ndetse yewe n'umufana ntabyumva. Wavuga iki kuri abo bakinnyi bavuye muri Rayon bagana muri APR? Kuva muri Rayon ujya muri APR cyangwa kuva muri APR ujya muri Rayon Sports ni ibintu bisanzwe kuko nta kazi. Umufana nawe ashaka kutabyumva kuko ntabwo abazi icyo ukeneye, icyo ushaka. Ariko nta kazi kagutunze, nta kazi kawe ugomba gukora nyine aho baguhaye menshi ni ujya cyangwa unakunda ikipe ushobora kubona fana Rayon Sports nakinira ariko baguha amafaranga apira amafaranga menshi ukagiye kuko nta kazi ntabwo uzagendera kubwo umufana ngo yarake ko agiye muri APR kandi atazagutunga. Si ugomba kujyaho uva ngo hano ngiye ahantu kuko kugira ngo ubuzima bwanjye bugende neza ntabwo uzaguma muri Rayon Sports kuko ngo ifite abafana benshi. Oya ni ikipe twese dukunda ariko tugomba nyine no kureba ubuzima bwacu uko bumeze. Kevin tuguhare ku ikipe y'igihugu Amavubi by'umwihariko ni ikipe idakunze gushimisha by'umwihariko Abanyarwanda. Kuri ubu ngubu kuri ino nshuro uje ku butumire bw'ikipe y'igihugu, ni ikihe cyizere uha Abanyarwanda by'umwihariko duhereye ku mukino wa Seychelles muje kwitegura ukomeze no ku mikino y'indi iri imbere? Murambivuga experience irari ifite akinyo benshi bakinanze ubu navuga ko igihe kigize ngo natwe dushimishe Abanyarwanda kuko barababaye natwe twarababaye kuko mbere y'uko baba baratwitubanza kuba bagomba kuba ari akazi kacu. So kuva ahantu ubutsinzwe make ya mbere nyakorwa tsinzwe ya gatatu gatsindwa umva ntabwo ari ishema. So no mu makipe yacu baradusuzugura ibyo bigomba guhinduka. So tugiye gutangira kuri make ya Seychelles tubereka ko byose bishoboka kandi navuga ko nta kipe izapfa kongera kuza mu gihugu cyacu ngo ive mitsinzi ntabwo bishoboka. Twafashe ingamba zikarishya cyane kuko birasuzuguritse cyane kubona amakipe asaka dutsinze ko yishakiye ubu ntabwo bizongera pe kuko twarawumotse. By'umwihariko nk'abakinnyi mukunda guhamagazwa mu ikipe y'igihugu hari handi hantu muhurira tujya tubona nk'ikipe y'igihugu y'Ubudage ikipe nyinshi zigiye zikomeye zifite nka groupe ya WhatsApp mwebi hari ahandi hantu hihariye muhurira? Groupe za WhatsApp zirahari abenshi turavugana usibye ko turi abakinnyi ariko turi n'inshuti mu buzima busanzwe. So turavugana cyane kandi iyo twatsinzwe dukora inama nabwo tsinzwe guhita dutanga bivuga ngo byarangiye ngo twabonye Fred Emission twabonye nayo turaganira tujya ngo dukosereye amakosa twakoze kuko urumva ntabwo ari ishema pe ntabwo ari ishema biranababaje kubona dutsindwa buri gihe ariko bigomba guhinduka ko amwe n'Imana tuzabigeraho. Kevin iyo muri camp ni uwuhe mukinnyi ubona ubashyiramo morale ukaba uzi ko niba warakaye uri bwegereye inguzi? Ni abakinnyi benshi baraganira usibye na Haruna araganira ariko cyane cyane bakame ni umusiniya ko ni umusazi ariko niba utanga morale muri camp iyo adahari abandi barabikora ariko navuga ko muri kampu y'Amavubi abakinnyi babanye neza bose barakundana nubwo mvuga ngo resulta zirabura ko nyine twagerageje kuko urukundo iyo ahantu ari urukundo agomba kuboneka resulta ariko navuga ko uyu mwaka ugiye kuba resulta ahubwo mutwitege. Sizi umukinnyi wabona mu ikipe y'Amavubi mwese muhagaze muri 11 ukavuga ngo hano ntabwo tuza kubura amanota kabisa? Oya abakinnyi bose barashoboye ahubwo igisigaye biba ari iby'umutoza kugira ngo apange lisite dukine nta mukinnyi kamara uba. Oh yes, ubu rero ni muhereke nk'uko twari twabibabwiye muhereke mu gihugu cya Misiri umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi arimo abakinnyi bakeya cyane b'abaporofesiyoneli dufite hano mu Rwanda bahamagawe mu ikipe y'igihugu irimo kwitegura umukino wa Seychelles. Ngibyo rero byinshi yabyivugiye wowe nimba wemeranya nawe muri byinshi yatubwiye tanga igitekerezo cyawe ukoreshe ya ukurikirana n'amakuru yacu umunsi ku wundi. Kora subscribe niba utarayikora ukande ahanditse subscribe biri mu ibara ry'umutuku ukandi no ukazogera ubundi ujye ubona amakuru yacu uburyo tugenda tuyabagezaho. Kanyarwanda TV nakagaruka hasta la vista.